Gisaka Talent Show, Imano Yanje, Ejo Hanje, supported by Connection Records. Ishyigikira umuhanzi wa ukunda, ukanda like, share na subscribe. Umuhesha amahirwe yo gutsinda. Nkunda kutajya ubikabya, oya nubikabya. Nkunda kutajya ubikabya. Hoya nubikabya nkunda kubitwara slow motion nkunda kubitwara slow motion hello beautiful ese naguhiki cyarutuye umutima mano imana yandemeye nyurwa nurwawe nukuri ukubikora biranyura na rukundo rwawe mbona na buzima nkunda kutajya ubikabya hoya nubikabya nkunda kutajya ubikabya hoya nubikabya nkunda kubitwara slow motion banywanyi banjye gutsinda kwanjye kuri mu maboko yanyu ukora like subscribe na share murakoze cyane ndabakunda.